Ubushize, umva Chita, ubushize njye baranyomoshe, barambwira ati ntabwo twasomanira imbere ya kamera. Chita, njye ntabwo mbikunda. Ni ikihe kibazo? Kwasigayeho urusenda bijugunya. Nkunda. Ntabwo buriya mu byobo. Ni mu mufuka. Babita mu Oya sha, akabizu she, akabizu shu. Yego sha, ma njyewe mbisabiye imbere ya kamera nimba mukundana, akabizu. Oya, hano birimo uyu musatsi akabizu. Cameraman uri ku mana nyakasa, Jesus, Jesus. Ibi oya, buretse. Njye mari ntumije round ya kabiri. Umva. Uzi impamvu? Weya, memuretse. Oya, dore nguyu. Kuki se wowe wamwiyegereye? Oya. Twahuye, wabibonye nawe ya. Ndabashimiye inshuti zacu z'akadasohoka. Turi kuri Montana Empire. Oya. Inshuti zacu zakinjira hari agasohoka. Z'akadasohoka. Ndabashimiye cyane inshuti zacu zakinjira. N'akadasohoka. Kakinjira kakanasohoka. Kuko hari uguha mu bibazo akakwima mu bisubizo. Utangiye gukora ahantu ndimo ndababara. Mu mbavu. Yes. Naho twatangira kurya ariko. Oya, nta kibazo. Abo so rero tutari twatangira, nge reka mbe nantona, ariko muba muri no kwihereza. Inshuti bavandimwe, kuri Montana Empire uyu munsi twahostinze aba bantu twabahostinze bro. Iki kintu ni icyo kurya. Mumenye ko nyine abo bantu twatumiye harimo Shitani, harimo G-Taf n'umutinganyi Kayusi. Kayusi n'umutinganyi. Ntabwo ndi umutinganyi. Uri iki? Ntabwo tweze, nakurongoye. Oya, warongoye abandi. Hari umukobwa rero wamusengereje. Hagarika. None no Hagarika. Ako se mwaretse tukabaseriye, mwaretse tukabaseriye. Ni amezi telefone yanjye. Data, ntuhagarike. Noneho nimba mukundana, ibyo bintu mukundana muhora mukundanamo. None se Data, ntuhagarike. None se nimba mukundana buri gihe? Ndi kumwe n'umugabo wanjye, kugira ngo kumfatira telefone, ariko mwagiye mubyina. None se uyu se ex wawe? Oya. Uyu mukobwa. Ariko ntabwo ari umugabo Iyi wanjye. nshuro ni iya kangahe mbatumiye? Oya, iyi, oya, iyi. Mbona gutereta umugore ureba. Njye mba nitoza reka. Mwana rwana njyewe. Iyi ni inshuro ya kangahe? Mana njyewe, kuko rikosa ukangura ku mugore, Mana yo mu ijuru. Umva, nanakwica. Umunsi Bazajya bakuryanya. Umunsi nzasanga umugore wanjye hano, nkabona ari umugabo urimo kumukora ku mugore, Nongeye kunkoraho. nzamukubita mbite mu masengesho. Wande. Ako se wowe Kayu, urashaka ko bagukubita ifurusheti? Oya, urashaka ko bagukubita ifurusheti? Uyu mugabo yaraferinze, byararangiye. Inde? Uyu mugabo bita Satani. Wowe se uri, wowe urinde, wowe urinde? Njye Kayusi wanyawe kandi Oya. original. Kayusi bishatse gusobanura iki? Oya, Kayu bishatse Naririmbye Satani. Oya, Shita. Nongera ndirimba. Shita, Shita. Kayusi icyo yakoze, yambaye pampa, niwe muntu, niwe mugabo Kugira ngo nabyemere, Kayusi ni umwe mu ujya ukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Azapfa aho bakiri. Ni umutinganyi. Azampambara ipantaro. Ni agatinga. Kubera we ndatinda. Oya, no Ni umutinganyi. Bamubeshye se. Bazandura sida yo mu kibuno, mureke. Kandi yarakundanye n'ubundi nuriya bari kumwe. Ari kumwikwegaho. Ariko reka Arimo mbabwire. aramwikwegaho. Inyama baryohe ni akabenzi, ni ihene, ni inkoko, ni iki? Ni inkuru. Uri kubitahe? Ngo ni ihene ngo. Nk'ubwa mbere numvise. We, ubase ngo ni ihene. Mbega inyama, mbega inyama! Ni inkura. Noneho. Bayita inkura. Inkura ni inyama imeze ite? Njye ndumva ari ingamiya. Ni ingamiya ndakaswe mbana. Ahubwo njye n'ababeshyi mwabagamo, ntabwo twebwe turimo turagiyisiga, ntabwo mwabimenya. Umva. Bakita igisiga. Ako se kuki muri kubisebya kandi nta muntu nabonye n'uyu n'umwe ubishukuye? Mu cya mbere, umva, hari ugera ugasaba komande nk'ibyo kurya, kumva noneho bazana komande kuko aho hantu hizeye ko bakora ibintu biri spécial. Biri clear. Biri clear. Usanga uharira umunsi bakoreye ibitaro inyama y'iganje. Abo badayimoni banyu babafashe ni abahe bo kugira ngo muhonde ku meza? Bakora iyicarubozo, kumva ndacyavuga. Mu Rwanda n'amadayimoni ahaba. Njyewe menyere kurya inyama z'inka zoroshye, ariko mwe inyama nimba ari iz'inka, nimba ari imbogo, nimba ari ingamiya. Ingamiya. Shita birakomeze. Ingamiya. Sha, nyama irakomeye. Uri kubijugunya? Nkunda. Nkunda buriya mu byobo. Ni mu mufuka. Oya sha, akabizu she, akabizu shu. Yego sha, ma njyewe mbisabiye imbere ya kamera nimba mukundana akabizu. Mubwire. Oya, hano birimo uyu musatsi kubi akabizu. Kamerama uri ku mana nyakasa, Jesus, Jesus. Ibi oya, buretse, oya, ibi bintu mukoze mwabisubiramo. Ni ibintu byoroshye cyane. Oya, oya. Aha, uretse wabibonye bari kukuziza ubutinganyi bwawe. Kayusi nawe kubwira kubyemera. Ubutinganyi bwawe niba bari kukuziza. Niba hari ikintu ku isi kibaho ni ugusomana turimo turajya, ariko mwabagabo mwararezwe cyangwa mwararezwe. Oya, buretse, shita. Umwana atwigisha Shita. imico mibi. Yigwa we. Oya, buretse, muretse. Wagiye ufata Shita. agatonya, urabona uzabishobora. Wiyakiriye. Gufata. Oya, memuretse. Acyumvise ngo njye fata gatoya nimba afite inda nini se. Shita, buretse. Indwara urwaye irikiza. Ariko shita, mwiyakiriyemo, mwiyakiriye ute? Kubera Ariko iyi Izuba cano ntabwo Ni igabura. ibisanzwe. Iyi cano Ibi ni ibisanzwe, tubihoramo. Agabura. Ni ubwa mbere duhuye n'umukobwa akagusoma. Ni ubwa mbere. We kuva mwajya muri relationship. Mu rukundo, man. Ni atabikora atazaba atabikora. Iyo recipe ni hajya ngo recipe. Ubushize, umva kita, ubushize njye baranyomoshe, barambwira ati ntabwo twasomanira imbere ya kamera. Shita, njye ntabwo mbikunda. Ni ikihe kibazo? Kwasigayeho urusenda. Oya, mureke. Ntabwo mbikunda, Shita. Uzi impamvu? Njye natwarwana ibi, umva, niba wanumiye ngomba kurya, nicyo cyazanye nka. Genda wirire. Oya, mumureke. Uzi impamvu Noneho, rata, buretse. Buretse. noneho, oya, noneho, aha. Njyewe mari ntumije round ya kabiri. Umva. Uzi impamvu? Weya, memuretse, oya, memuretse. Data, waruvuze. Shita, uretse Waruvuze ngo uzi impamvu ni iyi, memuretse. Round ya kabiri. Uzi impamvu ni iyi? Njye ntambuze amafaranga. Impamvu. We, Mucyo, Uretse mumbabarire munyumve. Mucyo. Oya, uretse twumve icya kabiri. Uzi impamvu? Uretse. Amafaranga ntabwo ari ayawe, uri kumva? Mana nyagasani, oya, uzi impamvu? Oya, uzi impamvu? Baduha izindi nyama. Shita. Wowe uraduhingamiya tukayishaka. Muceceke. Uzi impamvu? Ubaya, ubase. Ntago. Umva, nimba inyama uzihindura, nimba uri buzihindure, uzihindure, nimba uzi ko ari izi ngizi, zihorere. Izo mwariye se ntago se? Ufite inkwavu, ufite inkoko, ufite imbata, ufite imbata cyangwa ufite Oya, abakore umwijima se. Imbata irahari, imbata nangahe? Umwijima, umwijima. Imbata nangahe? Umwijima. 20. Mbone n'umunwa wayo n'ibirenge n'amababa byose biri hano. Sheri, mureke, ariko dukore n'ibindi. Yabakoreye igitabazi. Oya. Arakigira se? Ubase. Barangije kurya. Baduhe indi komande, njye ntabwo duhaze mujye byo twirire twese we. Iyo nta kintu gishoboka. Tuganire. Muduhaye ibiro 15 by'ibirayi, turabimaze. 15 by'ibirayi turabimaze. Sheri, Twari mureke, ibitoki. mureke abana. Turabimaze. Mureke. Amanyama twariye ntabwo duhaze, mujye ibyo twirire. Urashaka ibindi 50? Garafe nimutabi ndahituma ahantu ndahanya. Nandi muhanzi. Ahantu ndahituma njyewe. Muri game wumve impamvu n'abantu badukuriye Niyo mpamvu ibyo byabasheye. n'abadukuriye muri kampani baje muri game. Ibaze nawe kugira ngo bosi urarengereye. No, reba, no, reba, ntusigaje inyama yawe. Wabonye? Reka, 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 reka. Oya, ubase, ubase. Eh. Baravuga ngo umukobwa cyangwa umugore muri kure cyo bita imibonano mpuzabitsina, uwo mukobwa nataka azaba ari amatakirangohi feste cya mbere, kumva? Ni amata cyane. Cyangwa se Bose se? Cyangwa mpuzabitsina, cyangwa se ateke yumva ko afite uburyohe. Bose ntabwo batashye kuko bishimye ikintu. Bitandukanira he? Abagufera kugira ngo Barahari. uretse gari cya mbere, umugore wawe n'umugore uguze ku gasozi babita indaya cyangwa indangamirwa. Cyangwa indangamirwa iba ishaka kugira ngo ikumvishe ko bya bintu biri muri mood iri feel, kandi nyamara atari kumva, kugira ngo nawe uryoherwe, kumva? Cy'ukuntu urukundo. Noneho reka twiyatakire. Nzaba ikiganiro cy'ukuntu umugabo wanjye yazanaga abagore mu nzu. Akamupfubya, yaramupfubye. Wayitonzera, wayitonze, mbanza mbirangize. Data, urumva? Data, wayitonze. Uzagiye mu ngo. Uzantumire ngo icyo kiganiro kandi kizajya, ndabizi ko kubera ko ni Ndagutumiye. Yego cyane rwose. Umugabo wanjye, ndakoko n'umugabo wanjye yazanaga umugore ndimo. Uzi umukobwa bazanye mu nzu? Oya, uri mu nzu. Abizi ko ari mu ndi mugore nari nkubita inda Kubita kuri ka umugore arataka Reka, oya. ngo azane amazi. Buretse icyo reka buretse, umva chérie, nako umva nkubwire. Oya, oya, icyo reka. Wakabonye. Icyo kiganiro turaza kugikora cyangwa se n'undi munsi, Imana nidutiza ubuzima, ariko Motari. Yego. Noneho rero Motari. Buretse Niko mwanyumvishe. Kapenzi kaje, ibindi byose wapi. Umva, nimba ari njye wahostinze, kubera iki muri kumva? Areka kwigira umusazi kuri kamera. Areke. Areka kwigira umusazi kuri kamera. Nimba wambaye iyo myambaro. Cy'umuryango se, sibyo? Ni akagoroba k'ababyeyi. Akagoroba kaba Ari akagoroba k'abakomedi cyangwa comedian. Uri gutanga ibihe bitekerezo se? Reka tureke Igitekerezo rero. gihari, hari umuhiza wiza. Gita, nawe tugwaye umwanya. Ni ukuvuga ngo Buretse, umva. Ntabwo Umva. mpava. Umva ukuntu bigiye kugenda. Aka ni akagoroba k'ababyeyi, twese nta n'umwe utarabyaye. Igitekerezo ni Arahari. Ni uko wamwihakanye, wabyihorere. Umutinganya abyara kandi agomba gutwitisha ikibero. Oya, reka, buretse, umva. Hey! Umva ikintu tugiye kugenderaho, reka tugendere kuri site. Yego. Hano tugiye guhera ku murongo. Munyumve. Tubwire. Bari mu byabyihoreye, bari mu byabo. Guma hamwe. Ibyabo babireke, bumve site. Twebwe tugiye kujya tu okay, ntacyo. Tugiye guhera kuri nde? Kuri jita. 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 Buriya kuko usigaye ngendana uburoso, nkagira niborosa man, nkagira niborosa uburoso, ngira niborosa. Jita, Jita. Ugenda wiborosa, buriya uko kuntu wiborosa wowe, wiborosa, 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 ndambwira ati jita kuko Oya. Neza bro. Kuri turatuza sha. Ko ntabwo uri kubona ko bashobora Nabibonye. Baborosheje ifoke. Noneho tugisoza, turimo turagana ku musozo. Jita, tugiye kwinjira mu ngo, sibyo? Mbaraga tudikikone kuboroshesheje inuza wewe. Tugiye kwinjira mu musozo. Buri wese hano aratubwira ku kintu cyerekeranye n'urushako. Ese urushako ni rwiza? Uvuga ko ari rwiza aradusobanurira impamvu, uvuga ko ari rubi nawe aradusobanura impamvu. Twagiye tunasoza. Jita. Buretse Jita, Urushako. Jita, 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 wo kwiruka, ndakwakiriye. Urakoze cyane. Ubundi urugo Twagiye. Bari nawe naguca kubeshya nkatanywa. Twagiye, ariko Mureke imikino, dukore ibyo dukora, twagiye. We turi mu kazi. Twagiye. Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo wari umajije ku kijyanye n'abagore. Nabikubwiye. Ubundi ijambo ry'Imana rimbwira ko ngo urugo rwiza ni ijuru ritoya, urugo rubi ni umuriro mugufi. Vuga utamena. Niba hari ikintu kibaho mu buzima nabonye kiryohera umuntu, ni ukuba ufite umugore Iby'amagufa niyo byo agukunda nawe umukunda, ibyo mushatse byose. Mubigeraho. Ngewe igitekerezo cyanjye nka mudugudu ni uko nguko, ni uko gihagaze. Mwibuka ko ndi mudugudu. Wahe? Mudugudu wayoboye kino kiganiro mu kagoroba k'ababyeyi, ariko avuga utamena. Yeee! Ikinyabupfura mu kiganiro. Yego, ikinyabupfura. Imana irambwiye ngo tubonye basabu barenga 15. Irabababababa. Ariko mufite imirima birabakoresha. Si gusa. Yego. Twagiye noneho ubwo ngubwo ni gitafu shitani. Njyewe urushako ni ibintu bibiri wavuzeho, ndetse ndabisubiza, kandi buri gisubizo nagereza igisubizo kimwe kimwe. Buri kibazo. Buri kibazo ni igisubizo kimwe kimwe, ntabwo njya kure cyane kuko ngenda umuntu mukuru, ndakuze, mfite imyaka 41. Kumva, icya mbere, urushako ni rwiza, sibyo? Ni rwiza kubera ko impamvu urushako ni rwiza, kubera ko ikindi kintu, impamvu urushako ari rwiza, hano turi mu muhanda se? Oya. Twagiye. Ni ukuvuga ngo hano icyo ushaka kuvuga, turi ambutiyaje. Ni ukuvuga ngo urushako uruhande rumwe ni rwiza, sibyo? Kuko ko rutuma umuryango waguka. Urundi ruhande, urushako ni rubi. Impamvu mujya ni rubi rero, hari igihe ushaka umugore witwa Kasamutwe, umva, akasamugore akagutesha umutwe. Urugero ngiye gutanga rumwe kandi rwabaye mwese mwararubonye: gushaka umugore agakubitira hagati mu ruhame, hari n'abanyerondo bareba, iki ni migeri, kumva, kandi mwarabyaranye abana. Ko umugore agukubita cyane bikakurenga. Ko urushako hari ruba rwiza cyangwa se rukaba rubi. Uriya mugore aramamaye. Umve ikintu, uko niko ndangije. Wa musore ujya gushaka umugore rero, Ariko uretse, ariko njye nabasabye ko mubaseriye, umva mwese uko turi kumwe hano, buri muntu wese navuze ngo mutuze, buri wese ngeraho aravuga ibye. Musore we, yawukubita ingumi. Noneho ni ukuvuga ngo tugeze kuri mushiki wacu, wabyumvishije ibyo? Oya, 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 dore nguyu. Kuki se wowe wamwiyegere? Oya. Twahuye, wayibonye nawe. Baca umugani ngo aho yaciye ntihaca urwango. Umugabo w'ahazaza. Umugabo, kuki wowe wiyegereje Kayuzi? Njyewe mugabo wanjye w'ahazaza ntabwo njye abagabo nka Kayusi. Ndeka Kayusi. Ese ngiye ngukoze? Mugabo wanjye, murareka mbanza nivugire. Ngo aho yaciye Wandeka ubundi mugabo wanjye w'ahazaza rade akuse uyu wandeka. Ese uretse kita umugabo wawe w'ahazaza ni uri w'ahazaza Akuse. Ninde? Mfite ikibazo rero. Ninde uw'ahazaza wawe ninde? Wanjye w'ahazaza ntabwo ndamumenya. None ubwo ngubwo kamera duhite dusoje iki kiganiro, tuzongera tuba buretse umva, nta mpamvu n'imwe dushaka. Reka mbasobanurire impamvu ko wimbangamira pe, jita wambabari ugafata uno mugabo. Ari kugukora he? Ari kunywera ku birenge kandi ntabwo mbishaka. Ikigaragara cyo muri Yaba ex. Gita. Gita. Uretse. Ni njyewe uri guhereza. Rata. Ibi bintu urabyumvise? Njyewe ibintu ndabyumvise. Nta mugabo wemerewe. Uretse. Ndasubira gutya. Akagoroba k'umubyeyi karangiye, mureke twitaye. Umva. Dutangiye weekend, mvuye mu kibada ndikumva ngurumana. Ndumva ashaka kuhomasa gukubita kuri ka D umugore arataka maze azana amazi. Twari twakiriye aba bantu bose, twari twabakiriye mu by'ukuri kuri Montana Empire, ariko tuje kugira ikibazo. Abantu twe twakiriye birangiye badasobanukiriwe iki gikorwa turimo. Kubita, kubita, yego. Mu by'ukuri. Kubita, kubita. Ntuweme kubita, kudukurikirana, kubita. kana subscribe, share, like Taka. na comment, usharinge n'abantu b'inshuti zawe kugira ngo ibi biganiro bijye biba. Nk'ubu urumva turusoreje. Murakoze cyane.